Turongeye turatangiye n'agafilime kacu ka none. Dutangiranye n'umukobwa wazaga yirukanka mu kantu k'akabari kari ahangaha. Hanyuma hari umusore bisa nkaho yaramutegereje ari ahangaha nyine, bisa nkaho uyu mukobwa yari yanatinze cyane nyine. Hanyuma umukobwa aza yirukanka asanga umusore uri ahangaha. Umusore baramubonye nyine. Umukobwa ati: "Chéri, tumbabarire pe, tumbabarire rwose." Bisa nkaho ari couple cyangwa se abo bombi bakundana bari ahangaha nyine. Umukobwa ati: "Reka ngusobanurire buri kimwe, chéri, reka ngusobanurire pe." Ati: "Nari ndimo kuza nirukanka ngusanga." Ati: "Haza imbwa nini cyane." Ati: "Urubwa runini cyane." Mu gihe umukobwa ari gusobanura, hanyuma seriveri baraje. Ati: "Hari ikintu nabahara?" Umusore ati: "Nta kintu umukobwa ari burye." Ati: "N'ubundi agiye kugenda." Bisa nkaho umusore uranga arimo ari kwirukana umukobwa uranga nyine. Umukobwa ati: "Uvuze ngo iki, chéri?" Umusore ati: "Nyine ugiye gusubirayo, ugiye gushaka amaherena yawe." Umukobwa yikoze ku matwi yiwe nyine, yumva ni amaherena yambaye nyine. Umusore ati: "Ya maherena nakuguriye wari bwambare uyu munsi." Ati: "Umenye ko ariya maherena agura $200." Umukobwa nyine biramucanga. Noneho umukobwa ati: "Ariko chéri," ati, "nagusobanurira buri kimwe pe." Umusore ati: "Ibyo ntabwo byiteho, sinitaye ku cyakubayeho cyose." Ati: "Ibyo ntabwo bindeba." Ati: "Uranyumva neza?" Ati: "Ariko ubundi utekereza ko uri umuntu udasanzwe, uri igitangaza?" Ati: "Kuba mwuzana muri resitora nk'izi ngizi zihenze, nkakugurira ibikomo n'imitako ihenze, hanyuma nkatega amatwi izo nkuru zawe z'ubugoryi ngo z'ibintu wanyuze muri kuzara." Ati: "Urumva mbyitayeho koko?" Umusore yagize gutya yirukana umukobwa nyine ngo ajye gushaka amaherena nyine yiwe yamuguriye. Ati: "Ubundi buri mukobwa wese cyangwa se umugore yakagombye kujya yishimira cyangwa se ashimira umugabo buri dorari rimwe ryose amuhereje." Umukobwa yitegereza chéri uri ahangaha. Umukobwa ati: "Ariko natekereje ko ndi ingenzi cyane kuruta amafaranga, chéri." Umusore ati: "Ahubwo ndatekereza mbere yuko ndangiza kunywa iyi nzoga, nkeneye kuza kuba wazanye amaherena yawe nakuguriye." Ati: "Wagarutse kandi." Ati: "Uranyumva neza, cyangwa se haze kubaho izindi ngaruka ndetse mbi cyane?" Umusore uranga bisa nkaho rwose umukobwa uranga cyangwa se chéri we uranga nyine atanamwiteho cyane, ndetse amutegetse nyine kujya kuzana ngo amaherena yiwe bitihise nyine, hakaza kubaho ingaruka mbi cyane. Ndetse hanyuma nta kindi cyabaye nyine, umukobwa ubwo yahise ahaguruka aho ngaho nyine, ajya gushaka amaherena yiwe nyine, nta n'ikintu afashe nyine, nta kintu akojeje ku munwa. Hanyuma umusore nawe nyine asigara aho ngaho muri ako kabari. Umukobwa nyine yasohotse aho ngaho ari kurira nyine, ajya gushaka amaherena yiwe nyine nk'uko umusore cyangwa se chéri we yarabimusabye. Batwereka mbere yaho nyine, mbere y'umunsi umwe, ukuntu byari byagenze nyine. Bakwereka umukobwa uranga arimo arirukanka ari tuzi ngo ni kumbe hari ikibwa kinini cyari kirimo kimwirukankana, nk'uko umukobwa yabwiraga chéri wiwe nyine. Hanyuma umukobwa yaje yirukanka, imbwa iri kumwirukankana, agira gutya yurira igipangu kiri ahangaha, agira gutya yurira ku gipangu kiri ahangaha nyine. Umukobwa yagize gutya yurira mu gipangu bisa nkaho ari icy'abari nyine, atazi nyiracyo. Imbwa nayo ikomeza gushaka kumwirukankaho kuko mwanya imyenda umukobwa yari yambaye igira gutya ifatwa mu cyuma cy'inzu iri ahangaha, nako cya gate iri ahangaha nyine. Umukobwa agwamo imbere yambaye ubusa. Hanyuma umukobwa yagize gutya aza yirukanka ku gitanda kiri ahangaha, imbwa nayo iza yamukurikiye. Hanyuma imbwa ikomeza kuza ishaka kurya umukobwa. Kumbe ku gitanda kiri ahangaha hari umusore wundi wari uharyamye. Hanyuma imbwa ikomeza kumuka cyane isakuza. Umusore yakangutse abona hari umukobwa umwicaye iruhande. Umusore ati: "Ni ibiki ukuranga mukobwa, turinde?" Umukobwa ati: "Mubabarire rwose." Ati: "Iyi mbwa yagerageje gushaka kundya nyine." Ati: "Mumfashe pe." Umusore barabyutse. Umusore ati: "Nsoma rero." Umukobwa ati: "Ngwiki?" Umusore ati: "Nyine ugomba kunsoma kugira ngo iriya mbwa ize gutuza." Umukobwa ati: "Ariko uri umusazi." Ako kamwanya umusore agira gukita kuri uyu mukobwa, aramusoma. Hanyuma ikimara kumusoma kuko imbwa iba iratuje. Umukobwa aba arikanze, imbwa iba iratuje rwose. Umusore akimara gusomana n'umukobwa, bisa nkaho imbwa nyine ari uyu musore uri ahangaha nyine. Hanyuma nta kindi cyabaye nyine, umusore agize gutya aza muri stock, akuramo imyenda, ahereza umukobwa uri ahangaha. Ati: "Va ahangaha." Ati: "Vanga muko." Ati: "Fata iyi kanzu wambara, ubundi unsohokere mu nzu." Bisa nkaho urugo ruranga rw'uyu musore uranga cyangwa se umugabo uranga, ntituramenya niba ari umusore cyangwa se ari umugabo. Hanyuma umusore yagize gutya afata ikanzu iranga gusa, bishoboka ko uyu musore uranga ari umugabo nyine, kubera ko inzu irimo n'imyenda y'abagore nyine. Hanyuma umukobwa yagize gutya afata ikanzu nyine, ava aho ngaho. Tugaruka kuri uyu munsi nyine, umukobwa yagarutse kureba wa musore nyine. Chéri we yamutumye nyine kujya gushaka ngo amaherena yiwe. Umusore yicanga abona umukobwa aragarutse. Umusore ati: "Ese ni wowe nanone?" Umukobwa araza amwicara iruhande. Umukobwa ati: "Rwose umbabarire rwose uburyo nitwayemo ejo." Ati: "Umbabarire rwose niba naritwaye nabi." Umusore ati: "Ariko ni njye wakagusabye imbabazi." Ati: "Ni njye wakagusabye imbabazi." Ati: Nakabaye narakumvishije, ati ahubwo ndabyumva neza niba uje no kunkubita urushyi. Umukobwa ati: "Ngukubita urushyi?" Ati: "Ese ni iyihe mpamvu yatuma ngukubita urushyi?" Umusore ati: "Wakankubise urushyi rwose nyine, kubera ko umugabo," ati, "umugabo uvugisha umugore nk'ukuntu nakuvugishije ejo," ati, "rwose akwiye kuba yakwitwa urushyi kabisa." Ati: "Si byo se?" Umusore uranga bisa nkaho ari cyangwa se umugabo uranga rwose ugira blague cyane. Umukobwa we uranga araseka, umugabo nawe uranga araseka. Umukobwa ati: "Oya," ati, "ntabwo ariko bimeze," ati, "uyu munsi nta rushyi ndi buze kugukubita rwose." Ati: "Si byo?" Umugabo ati: "Umbabarire pe." Hanyuma umukobwa ati: "Ariko nkeneye ubufasha bwawe," ati, "nkeneye gushaka amaherena yanjye nyine," ati, "nshobora kuba narayataye hano muri ino nzu yawe," ati, "niko ndi kubikeka." Umugabo ati: "Oh," ati, "noneho," ati, "ayo maherena yawe rero ashobora kuba ari hano," ati, "ashobora kuba ari hano muri iyi nzu," ati, "ejo twari turi kuri kino gitanda," ati, "ni kino gitanda twari turiho," ati, "nako ni muri kino gitondo." Hanyuma umukobwa agira gutya nyine, akuramo inkweto ngo ashake amaherena yiwe nyine kuri iki gitanda, n'umugabo uranga bamufasha kuyashaka nyine. Umugabo ati: "Ese ubundi ni iyihe mipangu wari ufite uyu mugoroba?" Ati: "Buri kimwe cyose cyagenze neza?" Umukobwa ati: "Nyine urumva," ati, "ibintu byose nabyangije pe," ati, "mu by'ukuri nyine boyfriend wanjye nyine cyangwa chéri wanjye nyine yari yishyuye resitora ihenze cyane nyine ngo tuze gusohokeramo cyangwa se tuze gusangiramo, hanyuma ndanakererwa," ati, "nyine urabyumva nawe. Hanyuma hejuru y'ibyo byose nyine nza no kubura amaherena yiwe ahenze cyane yari yaranguriye." Atari amaherena arahenze bya hatari. Ati: "Ariko Mana we," ati, "ubu kuku usa nk'umukobwa uranga rwose nawe ahangayitse nyine ku bw'amaherena chéri we yamuguriye ngo ahagaze amadolari 200." Umukobwa yakomeje gushakisha amaherena yiwe arayabura, kuko amubonye. Umusore agira gutya, cyangwa se umugabo uranga agira gutya, afata amaherena yandi cyangwa se akabogisi karanga. Umukobwa ati: "Ibi ni ibiki se?" Umugabo ati: "Ni ibyawe." Umukobwa ati: "Ese ni ibiki?" Umusore ati: "Aya ni amaherena." Hanyuma umukobwa ahita afungura, abona ko harimo amaherena. Umusore ati: "Aya ni ayandi nyine," ati, "ariko ashobora kuba adahenze nk'ayo ngayo wari urimo urashaka," ati, "ariko nayo nta kibazo." Umukobwa ati: "None aya se, aya maherena yandi yo ni ayandi?" Hanyuma umugabo uri aha ngaha ati: "Nyine aya ngaya yakabaye yari aya chéri wanjye," ati, "cyangwa yakabaye yari ay'umukobwa twakundanaga," ati, "ariko yarapfuye." Bisa nkaho chéri w'uyu musore cyangwa se w'uyu mugabo uranga nyine ngo yitabye Imana. Ati: "Yapfuye mbere y'uko dukora twizihiza isabukuru yacu y'umwaka umwe twari tumaranye." Umukobwa uranga rwose yumva bimukoze ku mutima. Ati: "None se ariya makanzu yose ari ahangaha n'imitako iri ahangaha, byose byose byaba ari ibya chéri wawe?" Umugabo, umusore ahangaha ati: "Cyane rwose," ati, "ni impano nari namuteguriye," ati, "nari naramuteguriye impano nyine z'iminsi yose twari tumaranye turi kumwe twishimanye," ati, "nashakaga nyine ko yiyumva nk'umuntu udasanzwe nyine, numvaga nifuza ko yiyumva nk'umuntu w'igitangaza nyine, akumva ari mwiza nyine, bitiza impano zose." Ati: "Ibi byose ubona aha nyine ni impano niyo yamuteguriye nyine, nifuza ko twazamarana buri munsi turi kumwe," ati, "ariko ntabwo nigeze mbona umwanya nyine wo kuba namushimisha nyine cyangwa se nabimuha nyine ngo muhe n'aya maherena yose." Ati: "Ntabwo nigeze mbasha kubona umwanya wo kumubwira cyangwa se kumusezeraho ngo nanamusome." Bisa nkaho umusore uranga rwose yahuritse cyangwa se yahuye n'ibibazo nyine nyuma y'uko cyangwa se kubera chéri we waje kwitaba Imana nyine, ngo agapfa amuhaye n'impano zose yari yaramuteguriye. Umugabo atari umusore ati: "Ariko ndakeka amaherena ari buze kugukwira cyangwa se ari buze kukubera." Umusore uranga rwose ubona ko anababaye cyane nyine, ndetse ngo yari yarateguriye izi mpano zose nyine, ibi byose n'amakanzu ari muri iyi nzu ndetse muri iyi nyubako ndetse n'amaherena byose birimo hano n'imitako byose, ngo yari yarabiteguriye chéri we nyine. Hanyuma chéri we akaza kugira gutya akitaba Imana nyine atabimuhaye. Hanyuma ageze gutya agiye kumusoma, ku kamwanya wa musore cyangwa se wa muchéri w'umukobwa barinjiye. Ati: "Ariko ntabwo waba wibagiwe amaherena yawe koko, chéri?" Kumba umugabo yagize cyangwa umusore gutya yagize gutya arabinjirana. Ati: "Ugomba kuba wagarutse." Ati: "Si byo mukuru?" Umusore urangaye cyangwa se umugabo urangaye bisa nkaho atazi umusore wundi. Ati: "Wowe urindera?" Umugabo ati, umusore ati: "Ese murakora iki hano?" Ati: "Ese burya wahisemo guhitamo uno musore?" Ati: "Kubera ko wabonaga ari umukire?" Ati: "Kubera ko wumva ko afite ibifaranga byinshi kuri banki, ndetse ari buze kuguha n'amaherena manini cyane nyine?" Ati: "Ariko ashobora kuba afite n'ikindi kintu kinini cyane ahari kinduta." Umukobwa ati: "Cyane rwose." Ati: "Afite umutima munini cyane, uzi gukunda ibyo ari byo." Umukobwa igiye kugira gutya arahaguruka, umusore igiye gutya ahita amusunika kuko mwanya kigabo kigira gutya gisunika nyir'urugo mbwibira ibi igeze aho ngaho, yihita yirukankana ikigabo. Hanyuma umusore bisa nkaho yari yikubise hasi, umukobwa ahita aza kumureba nyine. Umukobwa ati: "Chéri," ati, "ndi hano rwose," ati, "ndi kumwe nawe." Ati: "Uri kumva ra?" Bisa nkaho umusore yikubise hasi akahita. Umusore ati: "Ndabizi." Umusore aracyari muzima, agira gutya ahita ahaguruka. Umusore ati: "Mva ariko, mfite kuguha agasopo," ati, "mfite kukwihanangiriza." Umukobwa ati: "Sawa." Umukobwa ati, umusore ati: "Niba ushaka kuva muri iyi nzu rero," ati, "ndakeka iriya mbwa yanjye itari buze kukwemerera gusohoka." Umukobwa hano araseka nyine, bisa nkaho umusore uri ahangaha arimo aramubwira ko ngo imbwa yiwe itari buze kwemera ko umukobwa uri ahangaha ari buze gusohoka nyine. Umukobwa ati: "Ese ubundi urumva ari iki cyatuma nsiga umuntu igeno ryamuje nawe cyangwa se ryanzaniye?" Bisa nkaho umukobwa uri ahangaha nyine nawe yikundiye umusore uri ahangaha nyine, ngo kubera umusore uri ahangaha afite ngo umutima w'urukundo nyine, ndetse atandukanye na chéri w'uyu mukobwa bari bamaze igihe bakunda nyine. Bisa nkaho uriya muchéri w'uyu mukobwa nyine w'icyo yarahaye agaciro nyine ngo ari amafaranga ndetse n'ubutunzi, bikaba byabaye umukobwa uri ahangaha akaba yahujwe n'umusore uri ahangaha nyine n'imbwa yaje mwirukankana nyine, agata amaherena yiwe muri runo rugo rw'uyu musore nyine. Akaba ari nta gafilime kacu karangiriye, abo bombi nyine bahujwe n'igeno nyine cyangwa se n'ibyababayeho. Akaba nta gafilime kacu karangiye, gusa gukomeza kubana natwe no mu tundi dufilime, ukora subscribe, like, share na comment. Wakoze cyane.